ijuni ry'Imana nahisi yayihaya abantu washaka kwepa isi Imana yaguhaye ukajya mu ijuru ry'Imana nese washaka kwisimbura ushaka kwitera kudeta ariko abakora mushaka gutera kudeta Imana mwigize abanyamwuka no kurenza umwuka ariko ibi ni iki abo bwami ntaho nshaka kujya njye hari uzazaryari Yesu ariko se urarambiwe kumbo nuririmba indirimbo zimeze nk'izirangiza isi ariko yanga ibyo ni iby'isi mwe murajya mu ijuru ariko ubundi ndi wabwiye abarokora ijuru ari iwabo ijuru rigira protocole Imana arabimbwira mbabwira ngo uzabaze abarokore ngo nimba mu isi ibyo mutabikora ukeka ko mu ijuru ariho murahamagara Mikayeli ukabonye Mana Mikayeli manukana n'ingabo 37 tangira kuzigaba boshye pande kenyege gusa ariko ubundi abantu bose bamamaza guhera ku wa mbere kugera ku wa nyuma bakaba ari abarokore ariko abarokore benshi umva se ngo namamaze byeri none se nyine burarirwa ije ntabwo wowe uje kwamamaza hari ikindi bagutumye ntabwo bagutumye kuzimwa bagutumye kuzamamaza ndamubwira ni wowe wabonye abadayimoni barindwi mu kirere n'ingenzi simbabone n'abandi mwababonanye cyangwa bababonye nk'uko wababonye nimbona igiterane kigenze nabi ndabatenga ariko ntimubinyinjizemo ndamubaza se wari wabona abasirikare ba Air Force babona ikintu icyo twita objet non identifié mu kirere nyine ikintu kiri guca mu kirere cy'u Rwanda kandi kitabyemerewe radari zikabibona bakaza kubwira abaturage nk'uwo abaturage mwe wari ikintu ngo twabanye mu kirere ngo nimba ari indege y'umwanzi ngo nimba ari ibyo bintu ni ukujagaraza abaturage uri gutera panique générale baragenda bagahangana nacyo nimba bakirasa bakakirasa nimba bagira avertisoma yo kuva mu kirere cyacu bakayigiha ariko ntabwo baza kutujagaraza ndamwandi rero niba abo badayimoni barindwi Imana yabonaga ko bindeba kubamanura yari kubanyereka nk'uko yabakweretse kuva yabakoretse ntibanyereke ni we bireba c'est pas moi kora akazi kawe nanjye nkora kanjye mpungiye no kunsakuriza urukore umuntu akuzana muri tiro zitakureba ntago uri tutaraho mu bwami bw'Imana buri wese akora ikimureba Gabriel ntago ajya arwara niyo haba intambara imeze gute satana arwana mu ijuru ntago Gabriel yararwaye Gabriel atanga ubutumwa ntarekana nta n'inkota agira wafite umuntu watumwe uwa mutabazi Mikael ntago ajya avuga ntabiganira ajya agira bibiliya yose Mikael yavuganye n'umuntu umwe wenyine bibiliya yose yavuganye na generali Yosuwa kubera ko igisirikare n'ikijya kivugana n'igisivili nk'uko utahamagara kuri ta majoro ngo nuko usora mu Rwanda n'umuturage wujuje ibyangombwa uko utahamagarayo ni nako hari abarokore batemerewe guhamagara Mikayeli we bundi se na Yesu yigeze kubivuga ariko mujye musoma Bibiliya iravuze ngo iyo mba nshaka ku Rwanda ngo mfate ubutware ubwami bw'isi nari guhamagara data ntabwo yavuze ngo nari guhamagara Mikayeli iravuze ngo nari guhamagara data data agahamagara Mikayeli Mikayeli akamanuka na regione esheshatu Yesu yahamagara Mikayeli ntabwo ari kuza na regione Imana igira protocole idakina nazo iyo Yesu ahamagara Imana abamarayika batwaye inkota 3 Imana yari kubwira Mikayeli ngo bohereze ariko iyo ahamagara Mikayeli yari kumwihorera kubera sitati yari afite mu isi ntiyamwemerera guhamagara Mikayeli nk'uko buriya meya ntiyahamagara kuri leta majoro gusa meya yahamagara kuri minisiteri ishinzwe imiyoborere y'igihugu minisiteri y'imiyoborere y'igihugu igahamagara perezidansi igahamagara leta majoro ikamanuka mu karere ariko meya avugana n'igisirikare cyo ku rwego rw'akarere ntagarenga aho ngaho ijuru rigira protocole Imana arabimbwira mbabwira ngo uzabaze abarokore ngo nimba mu isi ibyo mutabikora ukeka ko mu ijuru ariho murahamagara Mikayeli ukabonye Mana Mikayeli manukana n'ingabo 37 tangira kuzigaba boshye pande kenyege gusa dufite mu kirokore igisirikare n'igisivile tujye tubimenya tunabyemere umusirikare yimenya igisivile kimenya Danieli yaza ko umusirikare ntabwo abamedi n'abaperesi bari gufunga umugisha we iminsi 21 yose ni nayo mpamvu n'urugero Danieli ntabwo yigeze ahagarika imvura kuko kiriya ni igikorwa cyagomba gukorwa n'umuntu ukontorora ikirere Yosuwa nakubwiye wavuganye na Malayika Mikayeli deja yari umugabo w'ingabo z'Imana mu isi na Mikayeli ari umugabo w'ingabo z'Imana mu ijuru umugabo w'ingabo za Amerika yaje mu Rwanda avugana n'umugabo w'ingabo zo mu Rwanda
ntago yiteza abasivili nta nicyo mwamuvuga ni nayo mpamvu na Yesu nawe yahagaritse izuba n'ukwezi abo bantu rero bahagarika ikirere nta mumedi n'umupresi wabahagararana bo bahita bashaka bazamuka bakamukubita ntago bategereza guhamagara marayika nk'urugero Daniyeli yategereje ko ahamagara ijuru ijuru rikohereza marayika ariko Eliya wenda umutije Yesu bagasenga nari babiri bo ntibategereza guhamagara marayika bahita bataka umumedi kubita n'umwango bo bagenda direct ariko njyewe nsabwa guhamagara ijuru ijuru rikohereza marayika akamanuka urumva ko bitandukanye so mu by'ukuri rero nkavuga ngo ubwami bw'Imana burimo ubwira ubwinshi bisaba umwigisha kugira ngo abyigishe rero nari mubwiye ngo nubwo abantu bavuga ngo nigisha ibintu byinshi ari byo ninjiramo cyane ko mbona batarabatayari kubyumva baracyari mu tuntu duto duto n'ese umuntu wabyituro ntaryumve n'umubwira uburyo abamarayika batakarabyumva n'umubwira ukuntu ijuru ryataka mu ntambara zirwana aragira ngo uri guca imigani nabyigishe mu ishuri rya teoloji iri somo nari yaga kafaranga nagiye kuryigisha mu ishuri ry'abanyamerika rya teoloji ndabaga ni ubuntu ushakashatsi nakoze nabyigishe mu rusengero pasteur wabo aravuga ati dufite ishuri rya teoloji uzaze ubyigishe nk'umuvisiteri bumve ibyo bintu bifite uburyohe bwihariye ndaza ndabwira ngo ngiye kubigisha icyo twita le mystère du royaume de Dieu donc the mysteries of the kingdom of God ninge wahimbye icyo kintu iryo somo kwa ndaryigisha umunyeshuri wa mbere aterarambaza ngo ibyo uri kutwigisha ni filozofi zawe cyangwa ni bibiliya namwanyi mu kintu cyose nkubwira umuntu ngo ukibonamo ngiye gutaha abanyeshuri babwira mwarimu bati babwira directeur w'icyo kigo barambwira ngo ririya somo nimba ritanabaho mumubwire yandike note zaryo murishyire mu masomo tuzajya twiga kuko ari mutwigisha yo nta nubwo tubona uko tuyakoresha kuri tere ariko ririya ryo tuzarikoresha ubundi n'andi masomo nimushaka muyakuremo ariko ririya tujye turibona barambwira atandika service tuguha umushahara nibwo nari nibwo bwa mbere hari n'ubwanyu basimbizi ko nzongera kuba umwarimu wa teoloji mu buryo runaka ko si nkora ibintu njyanye n'umuhamagara Imana iri kuma ariko nzi ko ari ikintu Imana yambwiye kubijyanye n'ibyo ariko nanze kugitangaza ariko nabigiye barambwira ngo zaze ngo wize maîtrise ya teoloji ngo natwigishe eschatologie ndabwira ntabwo ibyo mbijyamo ntabwo mbijemo nk'umuntu ushaka umwarimu wa teoloji mbijemo kuko mumbwiye kwigisha isomo nahimbye ndu umuntu rero ariko ari n'igihe umuntu andeye akanga umutabazi ngo ni umunyamwe twagane enshari ratasha uhimba isomo ukaryisha muri universite ya teoloji mwana wabwo wowe ufite ikibazo cyo kutuzura mu bwonko ahari ntabwo ndi umuntu ushakisha nshatse no kukubeshya mfite inzira zi nacamo nkakubeshyikira aricyo kuma ariko iyo nigisha muri Imana amashaka kugira ngo abantu bamenye ukuri ntabwo ari kujya ngo nkubindikire ndakubindikiranya se byangorera iki wowe uko nzi kudasoma bibiliya kubindikiranya umuntu udasoma bibiliya se bisaba kugira ngo ni krampone ni kwananshure nakwikananshura nakirwa nshyiramo dore ko nabirwa babeshya ahubwo muba mwabakurikiye umuntu yababwira ukuri ntimwumve so rero abantu barankunze mfite byinshi nakabahaye ariko sinabirekura byose ndabiyuka Imana yigeze no kumbwira ikintu ndikanga irambwira ngo inyigisho zawe ahanini zizakungwa n'abantu b'uruhu rwera uruhu rwera abazungu icyo gihe Imana yarambwira ngo ni kenshi abirabura bajya gukora amatorero hanze ugasanga mu bantu bashumbye abenshi ni abirabura wenda ugiye kureba Gitwaza akenshi wasanga ari abantu baturutse Minembwe mu Rwanda mu Burundi se n'abandi bakeya bo muri Afurika do West ugasanga nabo bafitemo abanwara akenshi nibo bashumbye Ted Jackson urugero uzabireba usanga congregation iba irimo abanwari benshi n'abazungu bagiye barimo ariko usanga ni benshi Joyce Meyer ari umuzungu asanga afitemo abazungu benshi abanwari ni nk'abarindwi Rick Warren ugasanga afitemo abazungu benshi ibintu nk'ibyo ngibyo kandi kuko naga abanwari ntabwo babwiriza nk'abazungu niyo wafata TDJX aba muri Amerika avukiye muri Amerika ariko ukagereranya na Rick Warren ntabwo bapreachinga ntabwo flow zabo aba ari zimwe niyo kutavuga ko abadeperi babwiriza nk'abadivi siko siko kuri se hariya mu bintu ntabwo ntawe nshaka kwataka ntabwo ari kimwe stile zimwe Jye Imana yambwira ngo wowe abakristo benshi umubare muri nazaba ari abazungu ahubwo abirabura uzagira bake cyane bashoboka kandi kuko ngiye kubwiriza mu mwuzuro w'uko nakabwirije abirabura benshi basohoka
kuko umunsi umwe nigeze kubikora umuntu udusohotse arambaza ngapotre ngo ari kwigisha psychology mu cyabari ari kwigisha bibiliya kuno turinjira tukagera ahantu cyoko tsoka nk'abantu badasenga cyane ahubwo bize cyane bari kunkora mu ntoki ariko bage abo twinjiranye mu butayu no muri kibatanya wangu bamugabo bwaraguye ngo nagacibwe ibintu by'umwuka mbese usanga harimo iyo icyo kibazo ko n'Imana yarabimbwiye yabinteguje kera kenshi ku buryo rero navuga ngo niyo mpamvu mutabazi ngenda mvungura ho gake ko Imana inshoboje ariko ndumva sa Imana kugira ngo izanshoboze mbashe kugira abantu naho baba bakeya mu gihe nkiri mu Rwanda babasha kubyumva kuko nzi ko ubyumvisha ubuzima bwe burahinduka cyane nge nabwiye abantu babwana ibyanga bikunda no musengero mbibwira abantu insengero ni nyinshi twese tujyana abantu mu ijuru rwose ntazagira kubeshya ngo hano ni Imana iba niyo pa niyo visa zo mu ijuru bazifatira no muri ADEPR uzajyayo no muri Anglikani no muri Katolike ye ubu utabyumva nyina ikibazo cyo kutabyumva umuntu wese nawe wejejwe mu itorero ariko ari ubumva ngo Imana iwacu gusa ibiwanyu gusa ibiwanyu gusa mwarayiranguye ikintu cya mbere umuntu akavuga ngo Imana iwacu gusa muri ADEPR ADEPR mu Rwanda honyine na Uganda igihe yo vuba ubwo se Imana yabishaka kuzakiza abanyarwanda bonyine ntuzi abarusiya ntibagomba kuzajyayo dutiribaze ukoresha na logique yawe itwereka kuri gutekereza ibintu biciriritse so gusa mushaka kuba mufite ukuntu mubana n'Imana cyane bituma wenda kuba umugeni yaherezwa byoroha ariko kamera n'exagere pas ariko none ndavuga ngo mu rusengero ndavuga ngo nimba wumva udashaka kuba umukire ukamwumva mbese urwanya ubukire ushaka kwibera umukene ukazajya mu ijuru ndakwinginze ashaka kurundi rusengero rya guteraniramo biroroshye it is easy kuko ngushumbye imyaka 10 ubuzima bwawe budahinduka byanambabaza rero aho yangu uzajye buryo uko nkurebye mbaba kuvuta nabishaka at least bugiye ndashaka umuntu ndi bukure ku gataro tukiga ijambo tukazamuka ijambo tukiga ibyanditswe tukinjira mu mwuka umunsi umwe akazambwira ati miliyari kuri konti ndayujuje twinjire mu byanditswe kuko ibyanditswe birabanga umuntu uba witeka kica gufi ngore ni ubukire rero ngomba kwigisha kuba witeka mpaka mbonye ubukire bibiliya nta gipindi kirimo ibirimo byose tugomba kubibona tubyinjiramo so nicyo nifuzaga gukorera abanyarwanda ariko ukuntu umurimo watangiwe ibintu twigishijwe kandi tukabyigishwa igihe kirekire bisa n'ibiba imbogamizi mu buryo butandukanye reka wenda mvuge maze kuvuga ibi ngibi wenda nsatswa ubwo busobanuro bw'ubwami bw'Imana kugira ngo wumve ko iyo uvuze ubwo busobanuro bw'abantu b'Imana ariko bafite influence kuri kunze ku miyoborere yise abantu bakubwira ko wataye itorero wagiye mu kindi kintu ariko bakanirengagiza yuko ubundi ijambo itorero ntago ari Yesu warihimbye abantu bagiye kubasoma bibiliya neza ijambo ekleziya ni ijambo ry'ikigiriki Yesu ajya guhangonza ngo kuri nguri Petero nguru rutare ngo kuri urwo rutare nzubaka itorero ryanjye akongeraho ngo ryanjye nuko rihana n'andi matorero y'abandi abaherode bari bafite amatorero abaherodiyani bari bafite amatorero abagiriki bagiraga amatorero kayisari yagiraga amatorero icyo zita ekleziya nk'urugero umuntu kunyumva wese najye muri Google ajye muri Motel de Cheche yandikemo ijambo ngo ekleziya meaning ntabwo ari kubwire ngo ni church ntabwo ari kubwire ngo ni abantu basenga ntabwo ari kubwire ngo abantu bizera baravuga ngo it is a political group of people andikamo ekleziya politiko simbabwiye ngo mujye muri politiki mutazakubitwa mcyumcyu ndavuze ngo dushingiye ku iryo jambo ku kiyese yavuze ngo nzubaka itorero ryanjye nwango mana ya Abraham iyi video turayigumisha kuri ibi ngibi indi turayitangira kwayo mbese nwango twisanze turi kuvuga ku bwami bw'Imana nwango abagiriki urabona ko abagiriki bari bayoboye isi super puissance mondiale baza gusimburwa n'abaroma nubanga abagiriki bari bafite filozofi yo gufata abantu ahantu bashaka guhindura bakawereza abo bantu bakaza bafite imico na politike z'umwami w'ubugiriki bakaza muri ako gace bagatuma ka gace gatangira kugira ya mico
na ya mirongo no kugenda muri wa murongo umwami w'Ubugiriki. So abo bantu rero nibo bitwaga ecclesia, nibo bari itorero. Noneho aba Roma baje, buri aba Roma barafite imbaraga za gisirikare ariko mutwa harimo hafi kuba amazi nta kirimo. Noneho bateye Ubugiriki babutsinze, babwa batwika umujyi wa Tene, Atenai. Barangije gutwika Atenai bafata librori cyangwa se bookstore, ibi ahantu babikaga ibitabo byabo, kuko bari bafite amafilosofi menshi ya Sokrate yabayeho mbere ya Yesu, Sokrate ba Plato bandi bose no bafata ayo mafilosofi yose bayajyana i Roma. Niyo ngo bakajya bakoresha imbaraga za gisirikare z'u Roma ariko bagakoresha mu mutwe h'Abagiriki. Ningo navuga ngo ubundi Abaroma ntabwo bigeze bayobora isi, Abagiriki bamye bayobora isi kuva na mbere. Niyo mpamvu Pawulo yajyaga kuvuga atavugaga Abaroma, yavugaga Abagiriki iteka. Urabyibuka yaravuze ngo Abagiriki bashaka ubwenge, Abaroma arabasimbuka, ariko nabo bari bafite ubuyobozi yabavuga bari kumukubita inkonje. Abaroma arabasimbuka ariko n'ubundi ntabari bahari. None se nimbuyoboza filozofi z'Abagiriki ushaka kumukonsidera deja n'Abagiriki bayoboreye muri wowe. None aravuga ngo Abagiriki bashaka ubwenge, ngo kandi Abayuda bashaka imbaraga, ngo ariko twebwe habakijwe muri Kristo, ngo Yesu Kristo yaduhindukiye imbaraga z'Imana n'ubwenge bwayo. Kuko ubundi kugira ngo ugire dominion ugomba kugira imbaraga n'ubwenge at the same time. Abantu bararakanyarira zokaya mando topine fo zayimbini try zekini jiji muri kumugabane bita imbaraga, kandi uwo mugabane ntago wayobora isi. Biragusaba ufate no kumugabane w'Abagiriki n'umugabane w'Abaroma n'uw'Abayuda. Iyo migabane itatu uyibikeho yose. Umugabane w'Abaroma ni iki, w'Abagiriki ni iki? Ni ubwenge, philosophy, planification, smart thinking, gutekereza ibintu ukabiha umurongo. Noneho umugabane w'Abaroma ni uwuhe? Nazo ni imbaraga. Ariko imbaraga z'Abaroma n'iz'Abayuda si zimwe. Imbaraga z'Abaroma nazigereranya, Imana yambwiye ngo nzajya nzigereranya na education, ubumenyi, uburezi. Noneho imbaraga z'Abayuda zari nyine kuvuga mu ndimi, gukora ibitangaza. Ariko mu kuvuga ku bijyanye n'ubuzima tubamo, imbaraga z'Abayuda ndazigereranya na influence, kugira influence, kugira imbaraga muri media. Kuko uribuka ko Yesu yatumye Abayuda arababwira ngo bajye kubwiriza hari n'ahantu biri ikoresha ijambo kwamamaza ubutumwa bwiza. Ubundi twahawe umurimo witwa kwamamaza. Ariko asanga umurokore ngo yabuze abakiriya, gute se twarahawe umurimo wo kwamamaza? Fata ibintu ukora ubyamamaze, none se kumugisha wo kwamamaza ari uwacu, ariko ushobora gusanga amajansi yamamaza amenshi atarayabarokore. Uretse Mukesha abatwaye nawe nabonye agira imbaraga nyinshi kandi muziho no kuba umurokore. Ariko ubundi abantu bose bamamaza guhera ku wa mbere kugera ku wa nyuma bakaba ari abarokore. Ariko abarokore benshi umva se ngo namamaze byeri, none se nyine Bralirwa ije ntabwo wowe uje kwamamaza, hari ikindi bagutumye? Ntabwo bagutumye kuzimwa, bagutumye kuzamamaza. Ariko aho ngaho ntahinje, kuko iyo udafite ubwami ufite idini ntuhagera. Birakumburoka rwose, urabona ngo nkazamamaza. Ntabwo biba byoroshye, ariko dukeneye no kuyoborwa n'umwuka w'Imana by the way. So kuko rero nshaka kugira ngo se n'usoza iki kiganiro cyo ku bwami bw'Imana kizanye gutya, kugira ngo tugire iyo dominion, ubundi abarokore bakabaye ibibazo isi ifite nka 80% cyangwa 90% byose, n'ibintu byavumbuwe n'amadecouverte n'imiti n'ibyogajuru n'intwaro n'izakirimbuzi, ibintu byose isi ikoresha 80% byakabaye byaravumbuwe n'abarokore, bikorwamo n'abarokore bavuga mu ndimi baguruka. Ariko uburokore bwacu tuburangiriza akanyarira, tukumva ko byarangiriye hariya.
twakabaye mu gihe bari bavuga ngo umutima urimo 363 twakabaye dufite abarokore bafite laboratoire y'itorero ikorwamo n'abantu bavuga mu ndimi bafite umuti uri ku isoko mu yindi miti iri ku isoko ariko yango ibyo ni iby'isi mwe murajya mu ijuru ariko ubundi ndi wabwiye abarokore ijuru ari iwabo yuvuze gutyo urabona kuri tugwi ku Pawulo yaravuze ngo mu ijuru ni iwacu. Pawulo yavuze ijambo mu cyongereza baravuga ngo our citizenship is in heaven. Ubwenegihugu bwacu buba mu ijuru. Ndasobanura gutera. Bibiliya muri Yesaya iravuga ngo ijuru ni ry'Imana naho isi yayihaye abantu. Washaka kwepa isi Imana yaguhaye ukajya mu ijuru rye ry'Imana. Nese washaka kwisimbura ushaka kwitera kudeta. Ariko ko ariko abakora mushaka gutera kudeta Imana. Mwigize abanyamwuka no kurenza umwuka. Ariko ibi ni iki? Ndadaganjwe. None isi washaka kuyikwepa ujya abanyedini bashaka kwepa isi ubwami bw'Imana tuzana ijuru mwisi abo bwami ntaho nshaka kujya njye hari uzazaryari Yesu ariko se urarambiwe kumbo nuririmba indirimbo zimeze nk'izirangiza isi muri Petero arabanga ngo ariko wowe wihutisha ugatebutse uwo munsi uzatwika ibintu ukabikongora urihutishwa n'iki wa uretse ahuri